Заворинща. Kunda umana wayo jeni kwimunda nakwiriye narumugome nukwima Yesu wambambirwe ku musa Aleluya. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Murambure ibiganza dusuhuzanye cyane. Yesu nashimwe. Nashimwe iteka. Akomeza ashimwe. Aleluya. Shimi Imana impaye uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Nagira ngo munshamake mbanze mbibwire mbabwire n'impamvu intera umwete wo gushaka kumva uko mbashishijwe mu ntege nke zanjye nahamiriza abantu ari abatari abakuru ari bake ari benshi nkabahamiriza ko namenye ko Yesu agira neza. Aleluya. Uko mundeba ukunda umubyeyi Yesu yagiriye neza. Yesu yangiriye neza ndabimenya menya kwangiriye neza. Ndabyumva numva kwangiriye neza. Ngenda rwose mbishinjagiriraho mvuga ngo ndi umubyeyi Yesu yagiriye neza. Aleluya. Narindushye Yesu aranduhura. Umwami Yesu anezeza umutima wanjye. Yesu aranyoheye Yesu yangiriye neza. Izina ryanjye nari babwiye ko nitwa Mukatete. Ngerekaho ko nduwo Yesu yatetesheje mu gihe data byari byaramunaniye. Data yanyise neza ariko kuntetesha biramunanira. Ariko ndashimira umwami Yesu utagira ikimunanira. Aleluya. Umwami Imana yampamagaye ndi muto ariko narindushye. Narindushye nagize imyaka nk'itatu aho umwana amenyera ubwenge sanga data yarantaye mama aranta nderwa na nyogokuru nayo wari umupfumu andaguriza ndagurira ambandisha nterekerera ariko nasomye ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 18 hanezeza umutima wanjye kuko harambwiye ngo kuko ibyo mwacungujwe kugira ngo muvanwe mu ngeso mbi mwatojwe na basogokuruza ntago ari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi y'umwana w'Imana w'intama. Aleluya. Ayo rero niyo yatwejejeho imyanda yose iy'umubiri n'iy'umutima hanyuma turacya Imana iduha umunezero yiturukaho izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Aleluya. Imana imaze kumpamagara impaye agakiza nkageragerezwamo kugira ngo mve muri iyo mihango y'iwacu yo kubandwa no guterekera. Imana yampamagaje amagambo yo muri Maraki avuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro abibone bose n'inkozi z'ibibi ngo bazabe ibishingwe ngo uwo munsi uzabatwika bashire
ngwari kwa buba hizina juhuiteka. Ngoba za soka bachina jirenginya nasa mchira. Aleluya. Imana ni ishimwe. Numva rero kubwaka vukire kanje turi inkozi z'ibibi. Ariko Imana inkuruza imbaraga zayo. Imaze kunkuruza imbaraga zayo iranyirerera iranyikuriza. Imana ishimwe. Kuva umwami Yesu yampamagara mfite imyaka 10 ngize 50 Yesu aracyankomeje. Aleluya. Yesu aramfashe, Yesu arankomeje. Imana nihimbazwe. Ndi umubyeyi w'abana 5 n'abuzukuru 2. Umwami Yesu nashyirwa hejuru rero. Aleluya. Satani yagiye agambirira kenshi kumbabaza nkuko nta kindi ashoboye uretse kwica no kurimbura. Ariko ndashimira Kristo Yesu umucunguzi utanga ubugingo. Aleluya. Haleluya. Uwo nguwo wamari nguma zigaragara n'izitigaragara. Umuhoza wo barira ibyiringiro by'abamwizera. Ndamuhimbarije muri iri teraniro. Aleluya. Mwami Yesu angirira neza ndwanaho. Mwami Yesu yarwanyeho. Aleluya. Nashimwe iteka ryose. Imbaraga ze zaranyubakiye Satani atabishaka. Zinyubakira urugo. Imbaraga ze zampaye kubyara. Imbaraga ze zarandamiye. Umwanzi yagiye acukura imva igihe kirekire. Ariko umwami Imana akagenda azisiba. Niyo mpamvu ndamye. Hanyuma rero ntagiye mu buhamya burebure kuva muri 2008 nahuye n'ikibazo cy'uburwayi. Ndwara amagufa y'umugongo uhereye hejuru ukageza hepfo. Aha hejuru haramungwa, hanyuma hasi naho harasobana. Kuhagarara ngo neme birananira. Nahume kukagira ngo umwuka wose uca mu mugongo. Biba ngombwa ko kumbagwa inshuro 2 mu mwaka umwe. Aha hejuru utugufa twamunzwe badukuramo baradusimbuza bashyiramo amavisi ibiraka ntagaro originali ariko iminsi irisunitse. Mani ihabwe icyubahiro. Aleluya. Mu izina rya Yesu iminsi irisunitse. Njya numva Imana uyu mubiri wanjye yarashatse kunyigishirizaho ngo nimpagarare imbere y'abantu mbabwire ngo uwirata niyirata uwiteka kubera ko ibindi byo nibishira. Mukanya gatoya nari umugore uguruka ufite imbaraga nyinshi. Ariko ntungurwa nuko amagufa munzwe. Ntungurwa nuko ndasobanye. Mara umwaka wose naribagiwe kugenda. Mba mu mbago. Banjyana muri kine. Naribagiwe akaguruka banza nagakurikira. Ariko dore ndavuga ko Yesu agira neza. Aleluya, aleluya. Umwami Yesu yangiriye neza. Kandi nkavuga ngo noneho ntacyo umubabaro untwaye. Kuko nzawibagirwa kwa Yesu. Abo tubyemeranye yo mwamvugiye ngo amina. Aleluya. Nyiri mu mbago mba mfatiyemo n'uburwayi bwa diyabete. Niba bwaraturutse ku kuryama igihe kirekire ntabyuka simbizi. Ku buryo nyuma yaho n'umwana natwise ageze igihe cy'amezi 8 yamfiriye mu nda. Bamunkuramo bambaza. Ariko naho Yesu ampagararaho. Umwami Yesu rero agenda akora amakuba menshi. Diyabete ntangirira ku binini biranga. Ubu ngubu ngenda nitera agashinge. Hari kuko nkijomba nkavuga n'uyu mubiri. Uyu mubiri. Uyu mubiri umwami Yesu nagaruka. Aleluya. Mfite amatsiko yo kwambara umubiri utagira ibibazo. Kandi mfite amatsiko. Aleluya. Yobu yaravuze ngo uruhu rwanjye nirumara kubora. Ngo amaso yanjye azareba umucunguzi. Ngo nayanjye azamureba sayundi. Haleluya. Imana nishimwe kuko Kristo niyerekanwa. Tuzahabwa ubwiza busa n'ubwe. Imana nihabwa icyubahiro. Aleluya. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Ariko ubwo ntimufashijwe nuko ibiganza bya Yesu bigikora ibitangaza. Bigejeje 2015 noneho ndarwara ndaremba mba mu bitaro kibagabaga. Abantu batangira no gutambutsa amatangazo ko napfuye kandi ngihumeka. Babinyuza ku mbuga zitangaza amakuru y'ukuri n'ibinyoma. Abantu benshi ngo bajya kuri Maruga Kanombe ngo wa mugore byarangiye. Ariko umwami Imana nubwo yaramaze kuneguza ati tegura igihe cyo kugenda kirageze. Nditegura. Najya kuryama utuntu nkaturundarunda neza ngo umurambo bazawukura ahantu hagaragara neza.
nditegura ndiyeza kumutware ntiturafite ati ntacyo mugore wanje mwiza atari komba barusengere kuguma inahanga niho ya rumva ijwi rimbira kugiye cyo kugenda kigeze abana banje batoya bakicira batari ko mana watubabariye mama kazapfa twarashyingiwe koko umuto yatewe uravuga gushyingirwa abanje ukaba n'inkumi ibyo bintu byose imana irabyumva bikora ku mutima haleluya nanjye ndari imbere ya Yesu ndamubwira nti niba ngiye nkuko abandi bose bagenda nyezu ntunganye ariko nkora ikintu cyiza kimwe numva ngusabye twagendanye igihe ntiwigeze umpemukira n'ubu nyuye igihe kigeze umukozi arataha hari abantu bavuga iby'urupfu ugasanga hari ntibaza bakumva ntibazapfa igihe nikigera urupfu ruzaza ruzaza ariko nasomye ijambo irambwira ngo guhera ubuhahirwa bupfapfiriye mu mwana haleluya mbwira imana ntikintu wankorera nkagenda neza nuko washyingira umwana wanjye w'imfura muri serivisi y'ijuru harimo serivisi yitwa irijansi imenya ko ibintu byihutirwa haleluya imana ikura umusore yari yarabitse ahantu wubashye imana wasenze asengera umugore aratagangara umwana wanjye wikururiye mu gipantikota akavukiramo yibereye aho ngaho atangiye kaminuza umwaka wa mbere umusore ati rwose ndashaka ko dukora ubukwe umwana aje abimbwiye ndamubwira ntibirihutirwa mu ijuru barabizi ko byihutirwa haleluya ubukwe buraba rero umwana ndamushyingira hanyuma rero bumaze kuba umwana ahita asama suba imbere ya Yesu nti ninjye wa mugore wakubwira gakonje ariko niba utinze kugaruka wandindiye inaha wabaye undindiye inaha ko ntunyengereye iminsi yo kubaho nzagukorera nk'uko Yohana mwakoranaga urumva Yohana ari umunyembaraga ngenda umunyantege nke ariko ngeze aha ngaha kubwo umuhigo nahigiye Imana ko ninzura ikanyongerera iminsi yo kubaho aho nzagera hose nzajya mbabwanira mwiringire Uwiteka kandi mwitegure Yesu ari hafi kugaruka kandi ibiganza bya Yesu biracyakora ibitangazo haleluya Imana irabyumva rero idosi yisubirwamo Imana ishimwe haleluya ubwo bari barasanze nararwaye ubundi burwayi ngo bwitwa hepatite C mfite ngo virusi zayo ngo miliyoni 3,13,000 hanyuma muganga abwira umutware wanjye ati nta mugore ufite uyu nta muntu ukimurimo burya rero aho imbaraga z'imana zigaragarira ni uko itubeshaho mu byaka twishe haleluya ibyaka twishe tukagendana nabyo tukaryamana nabyo tukabikoreramo ariko imbaraga zishobora byose zikabiturindiramo haleluya ntitwishe nabyo ahubwo igihe cyazagera imana ibonye ko wemeye ikavuga iti singucyurira kuko warwaraga cyane cyangwa ushaje cyane ahubwo kuko ari wowe utahiwe ngwino nkwishyire imana ishimwe rero haleluya ndashimira imana yankijije icyo cyago rero nanyweye umuti uguzwa miliyoni 155,000 kandi abantu b'imana uko bankundaga bakansengera najyaga numva nisinzira nkavuga nayo ko burya disa abantu b'imana baranankunda abagabo bakarira abagore bakarira batuye umubyeyi imana ariko uko arira akora mu mufuka akura mu ijana akora mu mufuka akura mu haleluya umuti ndawunywa amaze kunywa ngiye muri kontorore basanga Yesu yarankijije mwamukomeye amashyariko reka dusome ijambo ry'imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 4 ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utaravuka ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga amen mwamvugiye ngo amen Yesu ashimwe twongere dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice byaho bibiri dusome umurongo wa 10 gusa ngo kuko turi abo yaremye kuko turi abo yaremye
ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu y'Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo Imana ishimwe. Aleluya. Tubumbe Bibiliya zacu tuganire kuri aya magambo. Umwami Imana nashimwe. Aleluya. Ijambo Imana yashyize ku mutima tugiye kuganira muri iri teraniro ni ijambo rigukangura rikwibutsa kuba mu mugambi w'icyo Imana yagushyiriyeho. Yesu ashimwe. Kuba mu mugambi w'icyo Imana yagushyiriyeho ugahora urwanira iteka gusohoza intego y'umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Muri iyi minsi ndimo ndatekereza urukundo rw'Imana cyane. Aleluya. Niyo mpamvu natangije iriya ndirimbo ivuga ngo kandi ukwikunda umwana wayo nanjye nibwo inkunda nubwo ntakwiriye. Aleluya. Yohana nawe yaranditse ngo nimurebe urukundo rukomeye Data wa twese yadukunze rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Aleluya. Hanyuma ndicara numva Imana impaye gutekereza urukundo rwayo n'imbabazi zayo ku mwana w'umuntu. Ntekereza kavukire kanjye ahana Imana yankuye. Ariko nsomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo kubwa kavukire kacu twese uko turaha twaraba kugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Aleluya. Hanyuma irangije itwicaza mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu hari ibiduhiga ntibidufate nuko turiho mu bundi buzima. Imana nihabwe icyubahiro. Aleluya. Imana ijya kukurema rero yakuremye gukunze kandi irabanza kurema mu ishusho yayo ariko ibyo ntibikuryoheye. Aleluya. Ngo Imana ikora umugambi tutureme umuntu tumureme mu ishusho yacu asa natwe hanyuma uko umuntu agenda agwira kiba ikibazo ku Mana akagenda gwiza kugoma. Umwanya mutoya ntiwatuma nsoma amagambo yose yasobanurira ijambo ariko uyereye mu itangiriro ibice byaho bitandatu gahera ku murongo wa gatanu aho ijambo ry'Imana rivuga ngo aho umwuka w'Imana atazahora ruhanye n'abantu ngo nuko Uwiteka abona ko ingeso z'abantu ari mbi cyane mu isi ngo bimutere agahinda mu mutima arangije ngo yicuza icyatumye arema umuntu ngo aravuga ati uburebe mfashe umugambi nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi kubera iki batandukiriye ntibagume mu mugambi wanjye. Ndagira ngo nkubwire ngo kuburiho Imana hari ikigambiriye kuri wowe wamvugiye ngo amina. Aleluya. Aleluya. Usomye muri Yesaya igice cyaho cya mbere Imana nishimwe umurongo waho wa kabiri ijambo riravuga ngo Uwiteka ngo aravuga ngo umva wajuruwe tega amatwi nawe wasiwe ngo mbabajwe nuko nonkeje abana nkabarera ngo ariko bamaze gukura bagira gutera barangomera ngo inkimenye nyirayo indogo bimenye shebuja ariko aba bantu naremye nkabaremera kugira ngo bampeshe icyubahiro aba bantu naremye nkabaremera kugira ngo imirimo yanjye myiza igaragarire muri bo aba bantu naremye nkabaremera kugira ngo aho ntari bampagararire. Ayiwe Imana igira ite irababara nonkeje abana ndabarera ariko amaze gukura bagera gute barangomera kugeza ubwo inka yo yamenya nyirayo indogo bikamenya urugo rwa shebuja wayizi turi gatambagera ntiyitiranye ngo ikamenya hitaha ariko abantu naremye nkabarema mu ishusho yanjye nkabarema mbakunze nkabitaho
icyaha kibatandukanyije nanjye ibitambo binaniwe amapfiza naniwe amatura naniwe intungura zinaniwe ngatanga umwana wanjye w'ikinege agapfa ku bwabo banyirengagize baranyoberwe Imana yishuze cyatumye turinda munsubize mbese Imana yishuze cyatumye turinda mbese Imana yishuze cyatumye turema mbese Imana yishuze imbaraga yaturindishije Imana ibwira Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema haleluya ngo hanyuma nakwejeje utaravuka ngo ndangije ngo ushyireho ku muhanuzi wo guhanurira amahanga bwira mugenzi ngo ari ikimana yagushyiriyeho haleluya ukwiye kukimenya ukagisobanukirwa hari ikimana yagushyiriyeho haleluya nicyo cyatumye Imana yagiye duhagararaho nicyo cyatumye Imana yagiye turwanaho nicyo cyatumye Imana yagiye turengera kuba inda za ba mama zitaravuyemo badutwite nuko Imana yari dufiteho umugambi haleluya kuba twarakuze ntitugwe mu mwobo Imana yari dufiteho umugambi kandi Imana ndayibatuye haleluya ni Imana ihagarara mu itangiriro ikareba mu iherezo Imana ishimwe yakubona gurya ibitaka utajyana utwambaro two kwibinda ariko yari izi icyo uzaba cyo haleluya haleluya twayikomeye amashyi yo mana ariko mana nishimwe nishimwe haleluya ngo nakumenye ntarakurema yo kubwo umugambi w'Imana Imana yaturemye kera tumenye kera turi insoro mu nda za ba mama iratumenya tuvutse twitaho haleluya iradukuyakuyira turinda Imana nishimwe haleluya kubwo urukundo rwayo nihabwa icyubahiro ya Imana irakwibutsa Imana irakwibutsa uri umuntu w'igiciro mu maso yayo haleluya haleluya ejo ndi monsenga ijambo ryarandyoheye ry'uko turi abana b'Imana ko turi abana b'Imana twishaye ahangaha muri uru rusengero tubayeho mu buzima butandukanye ariko dushimire data twese uturinze haleluya itugaburira mu buryo butandukanye igikuru nuko itubeshejeho haleluya haleluya hanyuma rero duhuje izina turi abana b'Imana haleluya duhuje izina bwira mugenzi ngo duhuje izina turi abana b'Imana iyi Imana ni data wa twese mwiza haleluya haleluya nasomye ijambo riranryohera muri Yesaya 63:16 ngo erega ni wowe data wa twese nubwo Aburahamu atatuzi Isiraheli ntatwemere ariko wowe Uwiteka uri umucunguzi wacu uhereye kera kose niryo zina ryawe haleluya data wa twese mwiza data yarambyaye arana ntiyandera ariko Kristo aranyirerera Imana data iranyikuriza Imana ishimwe ngo mare gupfa tujya kubaririza nabuze ko twabona agasate kuri gakondo ya data wakandagira bati yasize agurishije wakandagira undakti waho nahange naho kwa data nta mugabane nahabonye ariko mu ijuru kwa data mfite umugabane haleluya abumva dufatanyije gakondo umugabane byo tuzaragwa kwa data haleluya Kristo yarakoze kuducungurira Imana data duhinduka abana b'Imana tubana baragu dufite umugabane kwa data Imana ishimwe haleluya iri jambo rya dusobanurire ngo turaba yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tugire dute tuyigenderemo Imana ishimwe haleluya muri iyi minsi rero Imana ifitanye ikibazo n'abantu kuko umuntu uko agenda akura undi uko agenda akomera undi uko agenda yaguka undi uko agenda agwira usanga bagenda bagwiza kugomera Imana Imana nitugirire neza iyo usomye mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice byaho bibiri umurongo wa 30 Uwiteka atumye umuhanuzi Samweli kwa Eli iramubwira ngo narira navuze ngo abeye inzu nzagendera hagati muri bo bambera ubwoko mbabera Imana mbasezeranya ko nzagendana nabo haleluya
muramburi ibiganza twongeye dusuhuzanye ngo hanyuma baza kumenyera bamenyereye bibagirwa amategeko yanjye n'amabwiriza Imana ni data wa twese ni umubyeyi wacu ariko umwana wese mu rugo rwasagira amategeko amugenga Iyo umwana yakunaniye akakurumbira no kumuca wamuca kandi ntago umutima wawe unezerwa uko niko n'umutima w'Imana utanezezwa n'ukuntu abantu Imana yashyizeho imbaraga zayo ikabarindisha amaboko yayo akomeye yabona bagenda bagwiza kugira gute kwigomera Imana inezezwa no kubona uko igenda itugirira neza tumera nka Dawidi tukavuga ngo twibutse imirimo y'intoki zawe ngo turangije twibwira ibyo wakoze none tukuramburiye amaboko haleluya haleluya imana igahabwa icyubahiro ahuri ahuri imana igahabwa icyubahiro bituma rero ibwira kwa Yeri ngo subira ugende wongere ubahanurire ngo ubabwire ngo ndi Uwiteka ngo ndirahiye ntibikabeho unyubaha niwe nzagira gute nzubaha ariko unsuzugura nzamusuzugura bene data iyi Imana ikubashye iranakubahisha mwamvugiye ngo amen haleluya Imana ubwayo iyikubashye kuko nawe wayubashye niyiguhe icyubahiro nasomye ijambo ryanejeje umutima wanjye Abaromi bica bibiri umurongo wa karindwi kuko avuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora bene bizabitura ubwiza nirangiza bahe n'icyubahiro bakiri mu isi kandi ku iherezo izabaha ubugingo buhoraho haleluya nyamero be mu mugambi w'Imana Yesu nashimwe haleluya niyongera ashimwe nahimbazwa iteka Imana itanga inama nziza rero muri Yesaya ibice 55 umurongo waho wa gatandatu ngo nimushaka uwiteka bigishoboka ko abonwa nimumwambaza akiri bugufi umunyabyaha nareka ingeso ze ukiranirwa reka ibyo yibwira agarukira uwiteka nawe aramugirira ibambe agarukira imana yacu kuko izamubabarira rwose pe erega ibyo nibwira sibyo mwibwira kandi nzira zanyu si zimwe n'izanjye haleluya imana ishimwe uyu ni umwanya wo kwitekerezaho ngo wibaze wisuzume uti mbese umugambi w'ikimana yashyiriyeho ndacyawugenderamo imana idufashe haleluya iyi mana aho nyimenyeye nayinambyeho ndibuka mfite imyaka 17 narahagaze mbwira abantu ibya Yesu mpagaze mbivuga haza umugabo wari ufite abandi bantu bari kumwe b'abasoresore aravuga ati ko muhagaze hano habaye iki bati dore uyu mwana arimo aratubwira ibya Yesu arahagarara nyitegereza nari gato cyane mbese meze nte hanyuma anyitegereje aravuga ati wa kantu we Yesu uvuga yakumariye iki hati ko ndeba uri mbwa muzindi ubwo Yesu yakumariye iki uvuga iyo baturebeye inyuma rero basanga ngo tumeze nk'abenda gupfa ariko duhora witeka baturanga ngo bagasanga tumeze nk'abatagira icyo dufite ariko dutungishije benshi haleluya haleluya Imana iri muri twe namenye ko ari intwari kandi ikiza haleluya barayidusuzugurana ariko ibyo nibyo mugaragu ntaruta shebuje Yesu se bamusuzuguye gakeye hanyuma arangije abwira abo bahunga tumva rero mbwira ishyamba umuntu wese niyinage maza n'inkono ashoboye aka kantu mugakubite ku buryo nzagashakira nzasanga ibyo Yesu byaragashizemo ariko uwo twamize nta wamudukuramo haleluya oya niyo yatwica twafata umwiringira haleluya Petero aravuze ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko agira neza nimumwegere niwe buye rizima ryazwe n'abubatsi ariko ku mana ryaratoranijwe ribi ry'igiciro cyinshi uryegamiye arakomera rero haleluya ngo niyo yaba umwana mutakamenya kuryegamira burya arakomera imana ishimwe inkoni zarandiye kubera no kunanuka barakubitaga n'igufa nkumva rigiye kuvunika
Hariko nkumva Imana izamuye indirimbo mu mutima wanjye ngo yaba mfite amababa. Nkaya ba marayika mbangurutse nkagerayo. Imana ishimwe. Aleluya. Ariko Imana irandinda. Hanyuma igihe kimwe n'izindi ngorane nagiye ngira nyinshi kubw'agakiza. Imana iza kumbwira ijambo ryanejeje umutanzwe. Namuzi neza. Ariko ahagaze mu iteraniro. Imana irambwira iti mwitegereze. Njyagirwa ubuntu bwo kumva ijwi. Ariko numva ibyanjye. Numva ibyanjye tava umbwira uti nuko njya numva ngo urumva numva ibyanjye numva ijwi rimbwira riti wamwitegereje ntinamubonye iti mureba neza ndamureba ijwi rirambwira riti kuko wakunze gukiranuka ukanga ibyaha nicyo gituma ngo usize amavuta yo kwishima nkakurutisha abagenzi bawe aleluya bivuze ngo uwo musore nta wundi azarambagiza ni njye hanyuma ngira ingorane nkabona abakobwa benshi baramwirundaho nkavuga nti buriya bizacaye ariko nkumva Imana ingira inama iti wowe watambutse ukamusuhuza nanjye ngakata imbere ye ntimuraho nkagaruka ndagira ngo ningingira abantu kubaha Imana hituremera ubuzima wowe utatekerezaga icyo umuryango utakakuraze icyo abantu batatekereza ko waba cyo ku Mana byose biri mu biganza byayo aleluya maze Imana ibikoze rero ibicisha mu nzira ishaka dutangira umushinga wo kubana ubwo urumva n'izindi nzira ndende ariko icyo nshimira Imana ni uko yari yabonye umubabaro data karekezi yanteye isanga izawunyibagiriza ku mugabo mwiza izamu aleluya Imana ishimwe aleluya hanyuma anjyanye iwabo kunyerekana ntako ntari nagize nari nagiye nambaye akazi ko ka gipantikote hanyuma mfite n'amasezerano y'iby'Imana yamumbwiyeho n'ikinyabupfura cyo muri Yesu ntimuraho heravuga ati haje umukazana wubaha ariko ngo barandebye ngo basanga nta mugore wamvamo ariko urabarenganya nta yariko bari bafite ubusemwe mubafashije kureba ko akomeye Imana amashyi aleluya iyi mana ifite icyo yagambiriye kutugigira cyo kabone nubwo abantu bakwiteranyiriza hamwe kukirwanya ntibagihindura kuko iyo yavuze iravuga ikarinda ijambo ryayo aleluya aleluya niba yaravuze ngo nzakurinda izakurinda niba yaravuze ngo izajya idutabara nubwo amakuba yakwiyongeranya ariko haleluya kimwe cyo kimwe cyo twibagirwa ibiri inyuma tugasingira ibiri imbere kugira ngo dufate icyo Kristo yagize ati yadufatiye haleluya Imana iraryoshye hanyuma ibyayo rero bisaba kwihangana bamaze kunyanga rero ngo umuryango unyanze hatabonetse n'umwe wamvugira neza araza arambwira ati tuzibanire mu ijuru mu isi biranze nkibaza niba nanagiye iwabo gushaka iby'ijuru nagiye iwabo kwishakira umugabo uranzanyeho iby'ijuru iby'ijuru se sinari mbisanganywe ariko mu ijuru imbere y'Imana dufite utuvugira aleluya mbatuye Zaburi ya 91 umurongo wa 14, 15, 16 aleluya haravuga ngo kuko yahunze akaramata nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye azanyambaza nanjye mwitabe nzabana nawe mu makuba no mu byago ngo nzamukiza murinde gukenyuka kandi nzamuhaza uburame mwamukomeye amashyi aleluya kumure yakuremye itarakure yakumenye itarakurema yakwejeje utaravuka nubwo amakuba wabona kugose ariko hagarara neza mu mugambi w'icyo yagushyiriyeho ushaka n'Imana umwete uyubahe byanga byakunda icyo yagambira izagisohoza ku buzima bwawe haleluya araza arambwira ati ubwo wakwanze mbigenze nagiraga rero ijwi numva numva ijwi rimbwira riti ni ukwihangana ukanahendahenda ndamubwira ntihangana ntware nimpagera nzera imbuto bazankunda Imana ishimwe rero yarantwaye nyine Imana ibingiramo aleluya twimara ni imyaka 26
amhamagara mama muhamagara papa amahoro ya Yesu ari kumwe natwe haleluya haleluya burya Yesu yavuze ijambo ryiza aravuga ati amahoro yanjye abe muri mwe yaduhaye amahoro tumuhe icyubahiro Yesu ashimwe nashimwe iteka haleluya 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 uwiteka ni mwiza kandi abereye mwiza mutegereje bose haleluya ijambo ry'Imana ryarambwiye mu Baroma 8:31 ngo none tuvuge icyo ubw'Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu yabande mbese ubwo itimanye umwana wayo mwamvugiye ngo yego ikamutanga ku bwacu izabura ite kumuduhana n'ibindi byose haleluya haleluya tumufite ntacyo tuzakena amfitiye byinshi mu kiganza kiwe harimo ibyiza gusa reka dutekereze ku rukundo rw'Imana reka umuntu wese atekereze imbaraga z'umubi zageze umurwanya ariko imbaraga z'urukundo rw'Imana zikamurwanirira kuba ubayeho kugeza uyu munsi suko abaroga bataroze suko satani atacukuye imva suko atagabye ibitero bitandukanye ariko Imana yagiye kwimana mperutse kuba nsenga Imana imbwira ijambo ryanejeje umutima wanjye irambwira ngo abantu biringira izina ryanjye ngabona bacenka imanzi mu biganza byanjye ngo kandi izina ryabo ryanditse ku nkingi z'umutima wanjye ngo kandi bene abo mfite uburyo mbarindamo butandukanye ngo iyo bibaye ngombwa ndababundikira ngo byaba ngombwa nk'abaterura nk'abashyira mu gituza cyanjye ngo byaba ngombwa nk'abaheka ngo byakomera nk'abagurukana ngo biterwa n'ibibahiga ibyarije mana nishimwe reka kakanya dutekereze kwinjira mu rukundo rw'Imana neza dutekereze komatana n'Imana karamata kuko byanga byakunda niyo izasoza umugambi wayo ku buzima bwacu nizagumye turwanirira kugira ngo tugendere muri imirimo myiza twitegure kera muri Kristo kandi ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa kandi 12 haravuga ngo kuko nta rindi zina ryaho abantu munsi y'ijuru dukwiriye gukirizwamo izina rya Yesu ritanga amahoro Yesu niwe mwami waje ahamagara ashakisha abarushye n'abaremerewe wowe uruhijwe n'amateka wowe uruhijwe n'ubuzima wowe ubona ibintu byayobeye umwami Yesu ari muri riteraniro aguhendahenda ngo nazanywe no kuruhura indushyi nazanywe no kubohora imbohe nazanywe no guhoza abarira nazanywe no gutanga umunezero nazanywe no gutanga ubugingo nicyo cyatumye asize ubwiza arafite mu ijuru usomye abafilipi 2:6 haravuga ngo uwo nubwo yabanje kugera kamero k'Imana ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ngo ahubwo yisiga ubusa ngo agira kamero k'umuntu agira ishusho y'umuntu ngo araganduka ntiyanga no gupfurupfurirwa ku musaraba ngo kugira ngo amavi yose y'ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi n'ay'ibyo munsi y'isi apfukame mu izina rye kandi indimi zose zature ko Kristo ari uwiteka izina ry'Imana Data rihabwa icyubahiro umuntu wumva twamusengera kugira ngo Kristo hakomeze kuba umuyobozi mwiza w'ubuzima bwe kandi ubuzima bwawe abuha icyerekezo kugeza ubwo buzagera ku musozo w'icyo Imana yagambiriye kuri wowe nubwo ubibona ibibazo ari byinshi nubwo hari ubupfubyi nubwo hari ubushomeri nubwo hari ubupfakazi nubwo hari ubukene nubwo hari amadeni nubwo hari indwara nubwo hari ibigeragezo bitandukanye nubwo amarira n'amateka ari byinshi ariko Kristo ijambo ry'Imana ryarambwiye mu Bakorinto 2:5-17 ngo iyo umuntu wese ari muri Kristo Yesu aba abaye icyaremwe gishya Kristo araguhamagara kugira ngo ubuzima bwa buhindure kuba bushya kandi abuha icyerekezo ntabwo yakurinda n'ubwo busambanyi ntabwo yakurinda n'ibyo biyobyabwenge w'idoroga ntabwo yakurinda n'izo ngeso mbi ntabwo yakurinda n'ibyo byose amaganya yawe n'amakuba ibikurije ibyari byo byose uwo werekane kumara imirimo ya Satani urukundo rw'Imana rwatumye itanga umwana wayo rambura ikiganza tugusengere
na umwami Yesu aguha amahoro, na umwami Yesu aguha ibyiringiro, na umwami Yesu ukiri mwese akurinde, kandi ubwo ari hafi kugaruka mu byahishuwe, niko hatubwira ibice byaho 22:12 ngo dore ndaza vuba nsanye ingororano, kugira ngo ngorore umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Mbese azaguhembera ko umugambi wawe ugenzemo neza, umugambi wawe urinze, ko ari wowe yaremeye kugira ngo umuheshe icyubahiro, none ukabutana ukajya mu bidatunganye, ukajya mu bidakwiriye. Ariko aka kanya mwami Yesu atanze imbabazi, iminsi yo kujijwa yose wagendeyemo arayirengagije, ariko arambura ikiganza umubwira uti, Yesu ndaje ubuzima bwanjye ubuherekezo cyerekezo, kugira ngo umugambi icyo washyiriyeho uwusoreshe urukundo rwawe. Rambura ikiganza tugusengere mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, nimurambure cyane inshuti zanjye. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha. Dukomere Imana amashyi, dukomere Imana amashyi. Muhaguruke muhagare mu myanya yanyu, nimuhaguruke muhagarare. Abantu mwumva Yesu yabaruhura, nimuhaguruke abamanitse ibiganza mwese, nibyo. Nimuhaguruke muvuge ngo Yesu turakwemereye. Nimuhaguruke ariko nimukagira isoni, nimukagira isoni. Nimuhaguruke mubwire Yesu ngo nabaruhure. Mutere intambwe muze hano, mutere intambwe muze hano. Abapastoro baze babasengere. Umunsi mwiza nibuka nuwo nakwemereyeho wa mbere yu ye mwisibya henishimye singize si amahoro y'abanyabyaha ni kuwiteka avuga gwirionge kuri Yesu kwihera amahoro ubuzima bwa buha icyerekezo gwino mwiyungeho fite imbaraga zo kukurinda mwami Yesu aguha umugisha haleluya mwami Yesu aguha umugisha mwami Yesu aguha umugisha gwino mwami Yesu akuruhure natwe twarindushye twari ntabwo nta kirengera ariko umwami Yesu tumwizeye yaduhaye umunezero yaduhaye ibyiringiro Imana nibaho umugisha tugiye gusengera aba ariko na muri riteraniro hari umuntu wagize ibigeragezo akaneshwa kagwa uyu munsi bwira Satani ngo amwanzi wanjye yo kunyishima hejuru kuko umucunguzi wanjye aracyari ku ntebe y'imbabazi rambura ikiganza nawe waba warasubiye inyuma ukongera ukajya kugira ibindi wiyandurisha bwira Yesu ngo nkweyunzeho kuko menye ko icyo wanshyiriyeho ari kugira ngo uheshe icyubahiro rambura ikiganza nawe tugusengera wasubiye inyuma nuko Imana niguha umugisha muhaguruke namwe inshuti zanjye nimuhaguruke muze twiyunge kuri Yesu n'umwami mwiza nimuhaguruke inshuti zanjye uko mwarambuye ibiganza nimuhaguruke nimuze mu mwiyungeho nta ntwari yo gusubira inyuma oh umwami Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi ntabwo mwacirwaho iteka aracyari ku ntebe y'imbabazi nimumwiyungeho kuko Danyeli yarahantu yaravuga ngo abazi Imana yabo bazakomera hanyuma bakora iby'ubutwari noneho wasubiye inyuma usubira mu busambanyi usubira mu bitagira umumaro ngwino wiyunge ku mwami Yesu ikindi gitondo cyiza cy'imbabazi dukomere Imana amashyi kuko ari Imana ibabarira mu izina rya Yesu haleluya abitorero twese duhagurutse reka tubwire Imana ngo tumenye ko icyo wadushyiriye hari umugambi n'umuteguro mwiza duhe imbaraga kugira ngo tukiri mu isi dusohoze umugambi w'icyo wadushyiriyeho mu izina rya Yesu amina tugiye gusenga dusengera ababene data n'abashiki bacu baje hano imbere bumvise ijambo ry'Imana kandi umwuka wera hari ikintu yababwiye mwami uwiteka turagushimiye kubw'ijambo ryawe tukwerese bashiki bacu ndetse na bene data baje ahangaha turakwinginze ngo ubagirire neza imitima yabo umwuka wera icyo bayabwiye buri muntu wari we wese aragifite muri we kandi uramburira ikiganza cyawe kubabarira ubabarire ibitoya ubabarire n'ibinini mwami uwiteka kandi ubahe imbaraga uzibambike kugira ngo badakomeza kugendera muri izo nzira bahoze bagenderamo ubwo biyemeje uyu munsi kukugarukira nawe ubagarukire baba abantu bawe nawe uba Imana yabo ubandukure mu gitabo cy'urupfu kandi ubandike mu gitabo cyawe cy'ubugingo ubagire neza ubakomeze ubakomereze mu kuboko kwawe kandi ubagire neza mu buryo bwose ntibazongere gusubira inyuma ahubwo bazajye bahora bajya imbere bahimbaza izina ryawe bavuga kuri umwami ugira neza kandi bazabibwire n'abandi bakiri hanze aha n'abandi bagikora nabi kugira ngo nawe bazahinduke kubwaba ngaba bari imbere ahangaha biyemeje mu mitima yabo kugira ngo umwami witeka bakugarukire turagushimiye kuri mwiza ubagirire neza ugirire neza itorero ryose abantu bose barahangaha bumvishe ijambo ryawe mwami ni wowe ugira neza
abantu babura umugabane bakawubura kwa se na ba nyina, ariko ni wowe umugabane w'abantu bose. Utugirire neza kuri twese. Abafite imanza z'iyo migabane bambuwe, ubaburanire kandi uhagarare ku ruhande rwabo. Turakwinginze ngo utugire neza. Icyubahiro cyose kigarukire mu izina rya Yesu.